sinzaba tuzakora background y'umweru niba ariko Mambo vipi bantu banje, yo welcome back to the Soleil Vivo. Nizere ko ibintu konje kwa byagenda biba uburyohe. Nkubwira ngo niba utarakora subscribe manuka ngo ku magambo atukura ubashe kwakora subscribe maze ugikomeza ukurikirane video zacu zo zigiye zitandukanye. Nkuko bisanzwe tusura abantu bagiye batandukanye. Uyu munsi twasumwe mu Nyabugeni bari hano mu Rwanda barimo baragenda bubaka izina kandi bikomeye cyane. Ndagira ngo rero dufate umwanya tasho kwa twaganira nawe atubwire byinshi kubyaye n'ibi bihangano byiwe agenda akora ku munsi ku munsi. Ndumva twamwakira ahangaha. Murakaze neza hano kuri Soleil Vivo. Ndumva watangira ibwira abantu bakurikiranye Soleil Vivo muri aka kanya. Yego murakoze. Nitwa Ruzindana Beni Sympathique. Nkaba ndi umunyabugeni n'ibisanzwe. Rero Ruzindana Beni Sympathique turagira ngo tukubaze byinshi kuri ibihangano byawe. Ese ibi bihangano byawe wabitangiye ryari bimeze bite? Ibihangano ubundi ngewe mbifata nk'impano yanjye, gusa nabitangiye muri uyu mwaka wa 2019 igihe nari maze kuva ku ishuri. Ese ibi bihangano waba warigeze ubyigaho ngo wenda ujye nko mu mashuri yigisha ibintu bijyanye n'ibindi kugira ngo ubashe kuba wabyiga? Reka ko nta n'umuntu wenda wigeze unanyigisha. Njye mbifata nk'impano yanjye kuko no muri segonderi nahize construction, urumva yuko nta naho bihuriye n'ibingibi. None se niki cyaguteye kuba warize construction ariko ukavuga ati mu by'ukuri ngiye reka nkurikirane ibingibi nibyo bintu bizima? Njyewe twiga troncome nashatse uburyo najya muri art, nkajya mu kigo cyigisha art, ariko ibipapuro bari batuzaniye by'ibigo na art yigeze izamo. Niyo mpamvu rero njyewe nahisemo guhita nigira muri konti kuko numvishe ko naho harimo nuze yo gushushanya, irimo drawing, kandi gushushanya narabikundaga cyane, bituma nerekeza muri konti, nuko nanjye nagiyeyo. Rero ndagira ngo utangire usobanura bamwe mu banyarwanda cyangwa se n'abandi bo mu bindi bihugu bakomeje ko bakurikira TV yacu, ugenda ubabwira aho inspiration wazivanye kugira ngo utajye kwakora ibihangano nk'ibi ngibi. Inspiration ngenda nzikura ahantu henshi hagiye hatandukanye, gusa i Rwamagana dufite umuntu ndeberaho urugero, bamwita Mabura, abandi bakunda kumwita Emasi. Niwe uhora umbwira ati ibintu kugira ngo ubikore neza ni uko ubishyiramo umurava, we komerezaho uzabigeraho. Naho nkura inspiration n'ahandi. Rero ndumva nanone watangira utubwira ku gishushanyo kimwe kimwe ikintu nyine wari ushatse gushushanya ahangaha kugira ngo n'umuntu utayibonye abashe ko yabisobanukirwa neza, twahereye kuri uru ruhande wewe. Okay, duhereye kuri uru ruhande urimo urabonamo umukobwa avuye kuvoma. Ni umukobwa wari wambaye mu buryo bw'abanyarwanda ba kera, namwe murimo murabibona. Aha nari nshatse kugaragaza umuco w'abanyarwanda ba kera, uburyo bari babayeho n'uburyo abari baho bari bameze. Nuko rero tugiye kuri iki gishushanyo cya kabiri, ni natire, namwe murimo murabibona. Aha nari nshatse kugaragaza uburyo u Rwanda rwacu ari rwiza, ndetse Imana yaruhaye ubwiza buhebuje. Ndumva aho ngaho nta kindi narenzaho. Ni kimwe n'aha ngaha muri izo natire Imana yaduhaye, dufitemo n'inyamaswa nyinshi zigiye zitandukanye. Gusa uyu munsi nahisemo gushushanya kuri iyi nyamaswa yo mu ishyamba, ariyo hene y'ishyamba, kugira ngo abantu banamenye yuko n'inyamaswa nk'izi tuzifite mu Rwanda. Tugeze n'aha ni umwari n'ubundi w'umunyarwanda. Ni ukuvuga ngo iyo ngiye gushushanya nekereza ku kintu gihuye n'umuco nyarwanda, nicyo ngenderaho. Rero ndagira ngo nanone ntangire nkubaze ibijyanye na byinshi kuri ibishushanyo ugenda ubasha kuba wakora, kugira ngo mbanze nyine nkubaze nk'urugero twari igihe kingana gute kugira ngo ubashe kuba wakora igishushanyo kimwe nk'ibi ngibi muri ibi ngibi birahanga. Iyo ngiye gushushanya ntango njya ndenza iminsi 2 iyo ngiye gushushanya igishushanyo kimwe. Ushatse kuvuga ko hano nta gishushanyo kirimo hano kirengeje iminsi 2 mu byo umaze kuba wagenda ukora? Nta kirimo. Mwakoze kuba mwakurikiranye Soleil Vivo. Reka tubashe kuba twasezera umutumirwa wacu uyu munsi. Urakoze cyane kabisa, urakoze kubw'ikiganiro cyiza duhaye. Sawa, nawe urakoze Soleil. Aho tuzagaruka ubutaha twereke innovation zirenze. Murakoze cyane rwose. Sawa, bye bye.